Nongeye kubasuhuza aho muherereye hose, yaba ari abari mu majyepfo ndetse n'abari mu majyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba, nkomeza kubifuza gukomeza kugubwa neza mu byo murimo gukora byose. Hano rero ndaje uyu munsi ngo mbereke uburyo ki ushobora kwiga amategeko y'umuhanda nta kintu wishyuye. Ni ukuvuga ngo hano icyo tuguha ni tugutegura hano ibizami, noneho ukajya ukora ukareba amanota ufite igihe urangije gusoma igazeti. Uraza ukajya kuri browser iyo ari yo yose, harimo ndetse na Google Chrome na za Opera, noneho ugakirikaho, hanyuma hagafunguka hameze gutya. Noneho uretse hano kuri search wandikemo website yitwa Teacher Isaac. Teacher Isaac, noneho uhite uyemeza gutya. Iyo umaze kuyemeza izafunguka imeze gutya. Kubera ko azaba ari ubwa mbere, iyo ari ubwa mbere ubanza kwiyandikisha, ukaza hano ku kantu kitwa register, ukahakirika, hagahita haza akantu kameze gutya, ugahita ukanda hano kuri student cyangwa se ukiyandikisha nk'umwarimu, noneho hagahita haza agafomu kameze gutya, haza agafomu kameze gutya. Hano ukuzamo izina ryawe, first name, hano last name, username. Hano bikunda gucanga abantu, hano uzashyiremo umubare, ushobora gushyiramo wenda 20, 25 se, umubare mbese ushaka, mbese kandi utazibagirwa. Hano hasi ugahita ushyiramo email, hasi bahita bakubaza gushyiramo password hano hasi, hanyuma bakakubaza kuyikonfaminga, ni ukuvuga ngo ya password wongera ukayandikamo bwa kabiri. Noneho hano ugahita ujya kuri register. Iyo umaze kwiyandikisha rero, uzahita ujya kureba isomo ushaka kwiga, ariko nk'uko ushaka amategeko y'umuhanda, uzahita uza hano kuri iyi ntuze y'amategeko y'umuhanda. Ubu hano n'andi masomo asanzwe atari amategeko y'umuhanda. Noneho hano iyo ari bwo bwa mbere haba handitse unenroll course, ubwo uba ugomba no kwiyandikisha ku isomo. Ubwo kwiyandikisha ku isomo ukirikaho, akaza akantu kameze gutya, hano hejuru ugashyiramo ya username. Ntabwo ngo byiza nuko wagira nk'umubare mutoya utagize kwibutsa gucanga kuwufata, cyangwa se ugashyiramo email. Ushobora gushyiramo email, noneho hasi ugahita ushyiraho ya password. Ndakeka ari uko kuba bimeze. Reka noneho tugende, kuko ngiye ku mategeko y'umuhanda n'ubu nsanzwe mfiteho, nariyandikishije, ngewe nariyandikishije nta kibazo. Ntangire ubwo iyo wiyandikishije yanditse start learning. Okay, noneho ubu arahita hafunguka akantu kameze gutya, yaba kuri telefone ndetse no kuri mashini byose aba ari kimwe. Hano hahita haza ahantu hari ibibazo, uruhu ujya ukora nyine ukaza kubona amanota. Ni ukuvuga ngo igihe umaze gusoma iriya gazeti cyangwa se wasomye n'andi madokima atandukanye, noneho hano ubwo ugiye kwitesiti, ugiye kureba ko wabifashe, uraza ukandeho start quiz, ugiye gutangira nyine ukore, uze kureba amanota uraza kugira. Nugira makeya wongeye nyine ubisubiremo mpaka kugeza ubifatira, kuko hano wemerewe gukora inshuro nyinshi zishoboka. Noneho hano urabona bampaye ikibazo cya mbere. Ubwo ikibazo cya mbere ndaza ngisome, nindangiza hano hari ibyo guhitamo. Ubu ni ukuvuga ngo iki ni ikibazo cya mbere. Hano bampaye n'iminota, ni iminota 20, byasigaye iminota 19 n'amasegonda 35. Ubwo rero ngiye kujya ngenda nsoma, ngenda mpitamo. Iyo urangije guhitamo, iyo ushatse ukora kuri submit hano, cyangwa se washaka ukaza ugakanda hano kuri kabiri, hagahita haza ikindi kibazo, nacyo ukagisoma. Nurangiza kugisoma ugahita uhitamo. Ngira ngo hano urabona ko iminota iri kugenda igabanyuka. Ubwo ndahita nkanda kuri submit, haza ikibazo cya gatatu, nacyo nongeye ngisome, indangiza mpitemo, njye ku kibazo cya kane, nacyo ngisome, nindangiza nacyo gisubize, njye ku kindi kibazo gikurikiyeho, nacyo ngisome. Umeze kuri submit. Igikurikiyeho, exercise cya gatandatu nacyo ngiri nkomeze. Icya karindwi nacyo ngisome, ndangiza gisubize. Icya munani the same. Icya cyenda nacyo ndaza nacyo ngisome. Icya 10 reka wenda cyo wenda nkiyicishe uze kure ukuntu bigenda, icyo wishe ukuntu biba bimeze. Ni nubwo kuko mbirangije byose hano, bahise bambwira ngo "Submit quiz". Ubu ni gusubmitinga byose ibyo maze gukora. Urabona ko hasigaye iminota 17 n'amasegonda 52. Leta nkanda hano kuri submit, rero mpite ntegereza amanota. Okay, urabona ko hano bahise baba amanota. Ni ibibazo 10 bifite amanota 20. Nakoze icyenda, nishe kimwe, cya kindi nicishije. Ubwo yose hamwe ni 90%. Hano rero bahise bambwira ko nabitsinze, pass.